Buriya nta twebwe nitwe ngagi. Mbahaye ikaze kuri Rwandan Hub. Nimba uri mushya ukaba ukurikiye Rwandan Hub, icyo mwibutsa ni gukora subscribe, ukanda ku nzogera kugira ngo ibiganiro byacu bijye kugeraho ku gihe. Inama y'Igihugu y'Umushyikirano yaranzwe n'udushya twinshi dutandukanye. Icyo usabwa wowe ni ukureba video yacu kugeza ishoje kugira ngo usobanukirwe. Buriya nta twebwe nitwe ngagi. Mbivuze kubera iki? Buriya umuziki winjiza mu madevize, umuziki wambuka umupaka. Buriya twe nta viza buriya tuba dukeneye. Iyo twasohoye indirimbo, upfa kuba ufite interineti urambona, upfa kuba uri ku mbuga nkoranyambaga, kandi aho hose n'ibitaramo dutumirwamo hanze y'igihugu twishyurwa mu madevize. Ni ukuvuga ngo ni segiteri ntekereza ko yitaweho ikanongerwa mu bukerarugendo, ubuhanzi bwongewe mu bukerarugendo nabwo bukitabwaho cyane, bwakurura abantu benshi. Icyo ngicyo turagisaba kandi tubasezeranyije ko tuzabikora neza, abitabiriye bakajya banyurwa. Icyo nashaka gusorezaho, Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, ni ukubashimira. Mwarakoze kumenyekana. Njyewe njya ngenda, nagize amahirwe yo gukorana indirimbo n'umuhanzi witwa Shaggy. Icyo gihe numvaga nshaka gutwara idarapo, ariko sinari nzi aho barikura. Ubwo nyine ndirukanka nshakisha abo bantu bose, nza kugira amahirwe ndaribona. Buriya ku irembo waribona, nta nubwo byari ibintu bigoye, sinagombaga no kuva mu rugo. Ndaribona ndagenda, ariko winjiraga nko mu kiganiro bakakubaza ngo uva he, nkavuga nti njye mba nitwa Bruce Melody, nturuka mu Rwanda. Ukabona umuntu atangiye, ariko iyo twongeyeho izina ryanyu ni business class, ngenda njyenyine.